Urazi ko Ntabwo witwa Sanyu? Sanyu, Sanyu ni impanga yanjye. Uru rugo ndarugusigamo, ntabwo narujemo ngana gutya, nsa gutya, nari inzobe yaka. Umva mani, ndebera agatelefone nsigaye nkoresha, urabona ibintu bitarakaze. Ariko wowe uva mu uri mu biki? Wowe akuze yuko naje gusanga muri abana mu gakino. Ariko turabana koko. Iyo ukoze akazi neza ntise ubona hano hantu tuba bimeze bite? Tumaze tumenye ubwenge, sibyo? Nawe ndebera aka kavumo. Akazi ntitwakarangije. Si akavumo gute koko? Wa mushenzi. Uzi ko wa mukaritasi yadutwaye amafaranga atageze anatwishyura, ariko wowe ngo yaguhaye ayawe mwana. Kiba nakoze akazi, urumva, kuko ngenda akora nkahembwa, ariko ibintu mwebwe ntabwo muzi ibyo mwebwe. Yemwe, ibi ndabirambiwe. Sanyu, bimeze bite? Uzi ibintu byaraye bibaye? Ibiki se kandi, Sanyu? Wa muvuna muheto. Wuhe se? Wa wundi Kasiyusi ngiye kubona Biki? mubone ku mushinga wanjye. Kasiyusi aracyariho? Ni umuzimu, ni umuzimu, namubonye. Yabacitse gute? Umva, simbizi ukuntu yagiye, niba ari umuzimu ntabyo nzi. Ntabwo bishoboka. Umva, namusanze ku mushinga ndi kubeshya muri iyi minsi, niho yari ari, namubonye. Hanyuma rero urifuza ko dukora iki? Ngiye icyo nifuza twabireka, kuko njye nifitiye undi turi gukundana muri ino minsi, nibwo mubeshyabeshya, ariko twabireka. Ariko mwana, nanjye ndumva ari byo. Uzi ko uriya mutipe atigeze aduha no ku mafaranga? Ntayo yaduhaye ngo. We nta mafaranga yamuhayeho. N'abana mwe b'abakobwa, ibyo murimo murabizi, ntabyo muzi. Turabizi. Akazi mubamo murakazi. Turakaza. Ntabwo nikoranye nawe akazi kacu. Sanya, tukagenda. Nanjye mbivuyemo, genda ukomezanye n'uwo mutipe. Ntabwo turi abapagasi b'Imana, twigendere. Tugende. Uretse gatoya ye. Wese ubaye iki? Ubwo mbese ubonye bakundana? Ufite ikihe kibazo? Yego mana. Umva mubwire, urabizi dusanzwe dukorana, siko bimeze? Icyo nshaka ni gutya, kandi nawe urabizi ko dukorana. Dukorana. Kuko nawe buriya nawe nagira gutya iyo utubahirije gahunda. Icyo nshaka ni gutya, nkagukorera gahunda yawe. Ubundi umuhungu wasabye uyu mukobwa uramuzi? Ni ibiki ariko? Fiyanse, umva, ni umusore, umva, yagufata, umva, ntubona ukuntu uri muremure, ntubona iyo nzobe yawe, umva, yayifata akayizingazinga neza, akajya kuguta muri rigore, akakuboneza iriya muri Nyabarongo iriya. Ariko ninde wakudutumyeho usha? Ntacyo uwo ambwiye. Kandi icyo nzi cyo Urukundo rujya aho rushaka. azazingazingana n'uwo mukobwa. Ariko wasaze, sinaguze. Njyewe nsara, urabona Uri nta muzima. shyari. Ubwo ni ishyari udufitiye. Urabona we, njye nateretana n'uyu muhungu, nzi neza ukuntu agenda buri wese, umukobwa wese Kandi ageza ufite amagambo ndagukunda, atagukwiriye. ndagukunda, ndagukunda. Amagambo ya ntabwo Uyu njye agukwiriye. njyewe urabona njye ntabwo njya nkundana Urashobora nsa n'aba bakobwa njyewe cyangwa Wowe. wanyitegereje urandeba? Yego ko mana, wowe uyu mukobwa ubundi uramuzi, wa musore we? Ndaje mbibwire Derike wagusabye, urebe ukuntu ako gasitiba kazunguza akakanaga hariya muri Nyabarongo. Mujye murekera. Yego mana, si Kuko ubwo natwimere neza Ariko- rirataraguka. Umva, reka Oya, nze ngende. namubonye Si ubwo umukobwa muko afite nta amagambo n'isoni atamukwiye, ufite afite n'ishyari, koko. iri ni ishyari. Ishyari, ishyari, we nakwemera, wowe wirirwa utereta ubukobwa bwose muhuye mushige. Ishyari, abantu nka bariya ujye bashyira kure, ntukagendane nabo. Nawe ndabizi, buriya wasanga nawe yagushakaga. Si Sibyo? ibyo byose se, ntumvara ngo harya ngo ni Derike. Ntumbaze Derike se. Shishi. Ni ibiki ko sibyo? Ni ibiki babinywa se? Nashogosheje ntajye kumubwira. Kureba ibyo urimo urafata aho Peti ngaho. wazajya ukiga gitari kuko tukamenya gitari. Wa- Uzi kuba dutunze gitari tutazi kuyikoresha. Ibyo bisaba abafite igihe, kandi njye nta gihe mba mfite wawe. Ye arahari, mushakira amahoro. Cyane, ni ukuri ko namushakaga. Ni karibu. Sashya. Reka ze ngenze nkuririmbire nanagucurangire, sindanakora kuri gitari na rimwe. Oya, nta nabyo cyumubasha, ntabyo ubashije ba. Amaraso ya Yesu. Ukabeshya aho ngaho. Amaraso ya Urumva bitagwamo se? Nta ushaka kubyumva. Ni ukuri kose bigwamo. Kandi ncuranga ntafashe na hano niyo yoza. Imiziki yawe irabishye ujimije. Mushitsi Muwe. Uransinyegera kino ngo kintu kimarira iki? Ndaje Peti, ndaje, ndaje. Sawa, uragisanga aho wagisize. Cassius, nari nje kukureba. Hari ibintu numvise murumuna wanjye ambwira, yambwiye ko yaje kugusura aha ngaha ukamuca amazi, ukamutana na murumuna wawe. Sorry kuba mbyukiye aha ngaha, ntabwo arizo gahunda nari mfite, gusa nk'umuntu mukuru nifuje kuza kukuganiriza kuko ndababaye. Iyo mbona mwene mama arararira mba numva mfite agahinda, nta kirya, yarananutse. Okay. None se akubwira ko ikibazo afite ari njyewe? Uriya ni murumuna wanjye, ndamuzi, aragukunda. Urabizi ubuzima yaciyemo, yagize guhubuka afata umwanzuro utari mwiza, ariko icyo nzi cyo yaricujije, kandi pe ni ukuri yagarutse mu murongo muzima. Icyo akeneye ni uko mwakongera mugahuza, icyo akeneye ni uko wakongera ukamukunda, icyo akeneye ni uko wakongera ukamwitaho, kandi pe aragukunda. Mbabarira, ndakwinginze, malgré y'ibyabaye byose, ni ukuri wakira abantu afite pe, kuko abana ni umugisha. Joli, reka nkubwire rero, ibintu mbwiye ndabyumvise, ariko biragoye. Cassius, Cassius, ni ukuri Oya, ndakwinginze. biragoye, hari n'igihe bitashoboka, ariko Umva, nanjye nishyize mu mwanya wawe byangora pe. Mu mwanya wo kubitekerezaho, Joli. Yemwe aba. Utuko. Uraho, uraho. Eh, salama. Nabasuwe Kasiyo. Nabasuwe rwose. Eh, igikobwa. Uwo ni Joli. Neza. Eh, Jolie. Eh, Jali na Jolie. Ariko se uko ni gutureba abakobwa? Kasiyo, si byihorere. Reka nkuzanire intebe. Udusoni soni. Ntabwo ari amasoni. Se wicara. Kazi tube twicaranye rwose. Ewana, usanze ntukarangare wana. Yo nta kibazo. Usanze turi kunywa, dufite jus, dufite amazi, dufite fanta, dufite icyayi. Umuntu yakuzanira iki? Ko muri ibyo byose numva ntakirimo, Kasiyo. Shaka akabyeri, akantu gakonje. Akabyeri kwe? Ntabwo uzi runo rugo urwo ari rwo? Nari nibagiwe. Ngo hari fanta, ariko ntacyo, nanywa amata byose. Amata? Byose bigira isukari usibye amata. Reka nkuzanire akarahuri. Nase Jali, meze neza? Meze neza. Nubwo neza. Jali, gira udusoni, ntukagire udusoni, Jali. Eh, ntabwo ngira isoni. Eh, ndabibona. Wenda nazana gusura ndanakanatire keza. Amima, oya, nabirenze ni ukuri. Ndabona nakwikundiye. Eh, utuko. Bimeze bite, Kasiyo? Naganiraga na Uri mu Joli. dukimana. Naganiraga na Joli. Mbaza uko azabwira Shira agakora umusatsi wa naturel nkuko nanjye nawukoze, sinzi. Bakunda abarokore. Nagize ngo ni ibindi birenze. Oya, nta kintu, nta bintu birenze. Amakuru se bana? Amakuru ni meza. Eh, ntabwo twari duherukanye. Ntabwo twari duherukanye kabisa. Mu rugo bimeze mute? Turi aho. Wa petit frère ameze neza? Ameze neza. Yego. Ka kana se ka harya ni ka Onera? Eh. Uriya mwana yankoze ku mutima kuko asa na wa wundi. Rega nabo baravukana. Waratomboye kabisa, wowe watomboye neza. Akoze cyane. Njye ntombore sha, ntombore. Iriya karashika ngo ni umukobwa. Ariko wamukunze se uwo mukobwa? Aritonda, namubonye. Eh. Asa n'ukuntu. Oya, nta soni Urabona ko ari umwari w'i Rwanda. None se man, ko ufite fiancé wa mukobwa, ibyo urimo ni ibiki? Koze fiancé, ibyo ni ibiki wowe uzanye? Rero se umukobwa we ari kuri kumwitegereza? Namukunze Cassius nijoro Njyewe ikwezi. namubwiye ko kugira ngo ambone ari ukubanza akaza agakizwa, akajya Nta akitse umwami n'ubugingo rero. Ntacyo bitwaye. Wikizwa se? Bite kuri aha ngaha? Bite ko nta mafaranga wansigiye? Wibagiwe ibyo twavuganye? N'ibikiza ahubwo ukamukirana mu rugo rw'abandi. Ntabwo ubyumva. Nkurikirana mu rugo rw'abandi. Ntabwo ubyumva. Komera ukawunera wowe, noneho ni uwe. Kumva nituje. Uriya mutipe noneho aranshanze. Nta kibazo, nyuma y'amasaha 2. Imana. Kuhise ugaruka se? Oye Cassius, uriya mukobwa se uragenda namuzi? Shawe. Ntabwo muzi shaje. Oya. Aje anyita chéri, ariko ntabwo Hanyuma se ayo mafaranga yakubeshyeraga? Sahise agenda se. Akomana, uzi ko nari Ndamubwiye ati wanyibeshye, warakeye. Kujya atibeshe kuri jyewe se, kujya atibeshe Sinzi kuri impamvu yamurikiranye kamera. Ako bamubwire uravuga ntaha mwaye. Bamubwire. Cassius, uriya mukobwa yari yanyibeshye. Akwibesha wese, kujya atibeshe kuri Aya. What? Shabaye. Bite? Derek. Bimeze bite? Bimeze bite mwana, ko ngufitiye inkuru itariho ivumbi? Urishyura? Ntabwo ushaka amagambo arenze, mbwira. Banza unyishyure. Ikibazo ufite n'amafaranga? He. Ni birimo business igaragara. Umva, nta nubwo ari birimo business. Ngiye kukubwira ukuntu wahiye. Uyu se noneho, Ariko mwabiba. Karabaye, umujyama yaje kudukinira comedy hano. Naragenze ndabona. Ni ibiki bituma nkurikirana mu rugo rw'abandi? Ngukurikirana Oya, mpaka. oya. Oya, hagarara hano, sobanurira. Ni ikihe kibazo gituma usanga mu rugo rw'abandi, ukaza utahamagaye, utakomanze, ukankurikirana gusa? Ni ikihe kibazo wowe? Nahiye gute? Derek, umva nkubwire, uzi ikibazo ufite? Uwo musore asa gutya, dore n'uyu nguyu ni inzobe, afite ubwanwa gutya n'imisatsi. Ntabwo ubibona? Okay. Bindekera. Ii, guma hamwe rero nkubwire. Mbwira, ndakumva. Tugiye kuba ababyeyi. Wowe nande? Njye nawe. Ntako wasaze. Muri make, icyo nshaka kukubwira, wanteye inda. Ntibishoboka, uwa mbere aragiye, n'uwa kabiri umuginga w'umusore ashaka umuntwara. Umva, mu karere kose niwe mukobwa utinyutse kumbeshyera ngo naguteye inda. Nawe gutera guteze? Njyewe ngutera inda? None ntubyara. Uriya musore ntabwo azi ibyo arimo arakina nabyo. Inshingano ugomba kuzifata. Nta nshingano nshobora gufata. Uko byagenda kose, uyu mwana agomba kuvuka. Ntabwo bishoboka, kuko mwana si uwanjye. Agomba.